gahunda dufitiye abafite ibibazo byose ibibazo bya buri bwoko byose mu Rwanda tubafitiye gahunda zikomeye cyane kandi nziza zizabakura ahabizi bageze aheza kandi bazarushirizeho gutera imbere mu buryo na buriya kubera ruda abaruda tutekereza cyane dupanga cyane turi ba mapanzi kandi dupanga ibifitiye bose umumaro nta vanguri rya ryose yego katwumve gahunda z'abaruda tugomba gufasha abaturage bose tukabatabara abakeneye amarineti tukayabashakira mu bwisungane bakajya batanga make make abafite ubumuga bw'uruhu bakenera amavuta n'imyambaro runaka yabigenewe abo tukabibashakira nabo inkunga ya leta ikabamo n'iy'abaterankunga n'imiryango itabara mpuzamahanga ntujya ubona n'iminsi mikuru yabo yo kwizihiza iyo minsi mikuru nayo iyo minsi mikuru yabo tukajya tuyitegura ari yo kubafasha atari yo kuvuga amadisikuru gusa urumva ibyo biragayutse cyane nicyo cyazanye ruda kugira ngo izane ikosora baba abademobu bacu abazima badafite ubumuga badafite urugingo rwavuyemo n'abamugaye bose tugomba kubafasha tukabakorera ibintu byiza cyane baza no mu nama bakaza mu nama tugeze kubafasha ariko atari ukuza kubagezaho amadisikuru y'ibipindi twe ntitugire ibipindi twe tugira ibikorwa tuzakorera abanyarwanda ku bufatanye bwa twese yego yego birumvikana urumva tugezeyo bityo rero bagiye kutwakira neza kuri satelite za ruda kandi cyo nakubwira abaturage b'ikarembo hano izaza hose uhereza Rwamagana aho bafasha kwamagana ibibi n'ibitagenda mu Rwanda ndabagutuye ni abantu beza cyane bagatangaza bakatarabonekaho urumva akarere ka Ngoma abaturage barimo bakira abantu bakira mu Rugwiro turabashimira cyane muri Ngoma hose akarere ka Ngoma ni abaturage beza cyane ndabagutuye mbatuye n'abanyarwanda bari imbere mu gihugu n'abari ku rwego mpuzamahanga mpuzamakungu muri diaspora hose niho nshaka kuvuga yego yego nabo ngo barabishimiye kuri satelite za ruda natwe tubakira nabo batwakira twakirana ubwo urumva ijambo uvuze bararyishimiye niyo mpamvu uzabona ku mashusho bose baseka barishimye banyakirana urugwiro basesekaye birumvikana ni muri urwo rwego rero tuje gusubira mu nyuma katwakirane n'abaturage bose yego bandegereze kuva kare kose urumva perezida nyaperezida ndahasesekaye byose birashobotse sawa sawa urakoze cyane uruhare uhabe neza natwe turahari turahabaye turahakubereye hano sawa sawa n'abandi bose tubabwire mu mujyi wa Kigali cyane cyane ari Gasabo n'i Nyarugenge n'akarere ka Kicukiro ko perezida Nyaperezida uhababwire yego yego